imyaka ingahe? 9. Ariko wende 10 ngiye kugera. Ni 10 ngiye. Ni tajya 10. Bya 10. Ni wumva abakecuru? Nakuganiriye ubu ngubu. Numva ko nakubwiye. Itumi. Nimana kubwiye itumi. Nakubwiye 9, yewe nakubwiye 10. Urakoze cyane. Ndahageze rwose. Niwe urambonye. Ndi Melania. Uri Melania? Izina ni Melania. Ni umukirisitu. Uri umukirisitu? Wari umukirisitu ryari? Wese iki? Oya, nibyo ubushaza nyine. Ibyo nibyo ubushaza. Nibyo ubusaza. Ariko warize? Nagiye mu ishuri. Ariko wize nka ryari ugereranyije? Wize nko muwe mwaka? Ubwo muri kumbaza wenda ibindi ntaho nize byo kwiga kugira ngo ngiye mu mashuri maremare nyine ni ukwiga mu ishuri ryacu buno ho twiga mu iri shuri rya Gatolika rya Gatolika Kiliziya twiga ndemera Imana Data numwe hari nk'indirimbo ya Kiliziya Gatolika uzi ubu nasaje nayimenya Ni ugeze nari ndirimbo wibuka? Ntabwo nibuka, ntabwo nibuka. Ariko murareba, hari umuntu amara imyaka 10 agifite. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Sinababwiye, ntabwo nababwiye ko ari imyaka 10. Ufite imyaka 10? Oya, ntabwo ni amagambo y'abakecuru. Ariko ufite imyaka ingahe? Dore, nababwiye. Imyaka yanjye ni 9. Imyaka yawe ni 9? Ni 9. None rero wenda aho nubwo bimaze kurengaho wenda 9 bikaba byaragezemo ariko ni imyaka ni 9. Imyaka yawe ni 9? Harenzeho aba harenzeho nk'imyaka nka 30? Oya. Oya, oya, oya. Nese mukecuru uri umwe mu bantu bamaze igihe kinini inaha ngaha hari umwami uzi umwami ntawe nzi rwose ntawe nzi ariko uri wenda wumvaga abami wenda ngo duhe ku mateka dusangize ku mateka y'u Rwanda nka muntu uzi nko kuntu kera kuntu abakobwa babagaho kugeza uyu munsi nk'uko igihe abakobwa babagaho kureba nyine nshaje ibyo bintu ndacyabihugukamo warabyibagiwe nawe ntibyibukamo ntabwo ukibyibukamo ese mukecuru ufite nk'abana bangahe abana mbite abana wabyaye nyeje kuba bamwe bapfuye barapfuye ni baba wibuka bari abahari uyu munsi abavuye tubetwaretse twakushobora kuvuga uti ndanabye nk'abana batanu batatu barapfuye siko ariko bavuga ene urabye nk'abana nka bangahe nyeje abona byaye ko bamwe bagiye bapfa ngo narabyaye yeja kuntanga 9 ubwo na nimbyaye marapfa rero bamwe barapfa ubwo ni abana 9 warugejeje noneho bamwe barapfa ugereranyije wenda wawe wagize urugo rwawe ushaka umugabo hari nka ryari ariko ubwo mureba mugasanga ibyo bintu ntibyibuka kuko niyo yawe ugasanga ntibyibuka ntabwo kibyibuka ntabwo nkibyibuka ubu murareba mugashanga nanone mvuje dore kumva nuko yewe n'amenyo mu kanwa ntabwo kirimo ntabwo n'amenyo kirimo ngayihe ko ari ibihongo gusa ndakubona n'amenyo yego niyo birimo kubyina amenyo ari kubyina se arabyinda nyine bishaka kumva arabyinda muragira ngo mbasete ariko birabyina bishaka kumvamo dore rimwe yayegareka ni ibyo yagomba gushimbuka none rero ntabwo mwagumya kumva kibyibuka kandi nyine ubwo ni igihe kirekire ariko sinkibyibuka
ntabwo ukibyibuka gerageza wumve nk'ibintu waba ukibuka nk'ibintu waba ukibuka yego barambwira ngo gusaza gusaza nta kigenda gusaza nta kigenda ariko ntabwo ushaje uracyari nko ku myaka yawe icyenda ku myaka yawe icyenda nuko ntabwo nshaje ku myaka yawe icyenda none sinshaje ku myaka yawe icyenda rwose usibaje ubasha kurya akagufa akagufa kigira akagufa nyine akanyama akumvise akanyama ni akagufa ariko navuga wakama nyine ubwo nakaryaho ariko nashiba kurya byinshi cyane ariko nakaryaho ariko wakaryaho bo nka yewe nkanywa n'agasupu kayo nije n'agasupu kayo ntabwo unywa agatama agatama kiki inzoga inzoga nkubwiye ko naretse inzoga ku gihe kirekire maze imyaka utabara naretse inzoga kera imyaka iyo umaze indayizi wayimbwiye ni icyenda none rero ubwo inzoga narayiretse inzoga warayiretse nuko ari iki wayiretse mba nabonye nyine inzoga ishaka nyine kumera nabi ndayihorera ubwo byaturutse byaturutse wenda ku nzoka ubwo ntaho byagiye bituruka ubu se ubu uracyabasha kujya gusenga ukagenda ukagerayo baraza ngasengera mu rugo hano usengera hano mu rugo baraza bakajya kumpa kayisitiya kayisitiya kandi murayizi bakajya kumusengera bakampa na kayisitiya bakagenda bamaze kumusengera ariko ku ishuri hariya nije nyine hariya ni hariya imubaje rero biragaragara ni hariya imubaje ariko ntabwo kigerayo ntabwo kibasha kugerayo baza kumusengera hano ariko sinkigerayo ntabwo kigerayo ubu se reka dusenge noneho kugira ngo ikiganiro cyacu kigende neza udusengere kugira ngo ikiganiro kigende neza nanjye ndi umukristo turakora ikimenyetso cy'umusaraba dusenge nanjye ndi umukristo ndagufasha maze ngeho nsenge se mbunda yego rwose turahera ku kimenyetso cy'umusaraba dusenge nanjye ndagufasha ku kimenyetso cy'umusara dusenge ngaho tangira ngenda tuza umwanya ni uwawe natangira dusenge ngusenge amashengesho aya mu gitondo ayo rwose wumva wibuka aya mu gitondo imana yanjye ndakwizigiye mwiri joro ndakwizigiye ndamukizeho amahoro kandi no mu gitondo ndagusenga hose kandi nabwo ndakwizigiye noneho niribweho amahoro njye kwira mfite amahoro uzi kwira ufite amahoro njye kwira mfite amahoro no kubyuka mvuga ayo masengesho nanone mbyuke mbone njye hanze maze gusenga ntabwo ujya ukora ikimenyetso cy'umusaraba se urareba ntacyabimenye ntabwo wabasha kugikora ngo bikunde cy'umusaraba se nk'umuntu w'umukristo kandi urya ukarisitiye ushobora kujya utangira ngo ku izina ry'imana data ku izina ry'imana data ukoresha amaboko yawe nyine tukora ikimenyetso cy'umusaraba ni ukuvuga ngo ku izina ry'imana rwose ndagushinze ku izina ry'imana ndagushinze kandi ndakwiringiye none rero ngo nibyo aho ngaho biba bigarukiye ntabwo nabona nashaje birakuze ndakuze urakuze cyane ubu se ntabwo ujya ubasha nko kuririmba ngo umenye nk'akaririmbo uririmba nk'iyo ugiye gusenga wowe ubwawe nk'uwa karirimbo ubasha kuririmba urakibagiwe nguye ko se reka gusaza ntabwo ari byiza gusaza ntabwo ari byiza umuntu iyo asaze ntabwo akibuka ibintu yakoraga ntabwo akibuka ibintu yakoraga
Nino rero ubwo niba naranabikoraga none rero nkaba cyo gihe narimbije neza none ubu gusaza n'ubu gusaza mugire ngo nukunde dutangira tubwiye ngo tugera hanga tubwiye ngo hari indwara yatengwe tuma abantu badahoberana ego maji ni yateye uno niyo avuga ngo abantu ngo nibe guhoberana yitwa ngo ikiriya ndwara yitwa ngo iki ngo numba se niba ari byo niba atari byo ndabizi ngo numba ngo niba ari korora niba ari bwe koki ubwo umuragumya mubimbire ngo ni korora umurabimbwira ngo ni korora Niba ari korora niba ari kisimbire. Ntabwo. Ubwo nabyibagiwe yabyibagiwe. Sibamaze kwigukingira? Sibamaze kwigukingira? Sibagukingiye iriya ndwara? Ahubwo hari urukingo barakujombye? Bakuteye urukingo rwayo? Kajya ni mu ntera hano mu rugo. Ndetse nagiye iriya kunuza nagiyeyo. Reka ni munkingirere mu kuyirinda kwayo hari ibintu bakoresha nakoresha iki kudahoberana n'agapfukamunwa agapfukamunwa ngo nibapfuke neza ntigapfuke nabi n'amazuru bagiye bacya n'umunwa n'amazuru ibyo ndabizi barabivuze arabivuze ngo umupfuke umunwa mucunganye neza gutya mupfuke gutya mugere gutya mupfuke mupfundikire nawe ujya ushyiraho agapfukamunwa se nawe ujya ushyiraho agapfukamunwa nyese igihe ntari nakabona ngashyiraho nyine ntabwo urakabona na rimwe ntabwo urabona agapfukamunwa ariko ndaza kukareba ndashyireho uraza kukareba uzashyireho ubwo ndabyumvise ndaza kukareba nshakira ngo n'amazuru uko n'amazuru mpfundikira gutya ngiye kujya gupfundikira rwose nimugiye ngo ngiye aho bigeze ubu ngiye gupfundikira neza nanjye ndabyumvise nizabindi wakwenge ntago byibuka reka ibwana tubeje aha kimyibuka harya nyibutse imyaka yongo ufite imyaka ingahe ngo ufite imyaka ingahe 9 ariko wende 10 ngiye kugeramo nda ni 10 ngiye ni tajya 10 ni wumva abakecuru nakuganiriye ubu ngubu numva ko nakubwiye 10 niba nakubwiye 10 aho nakubwiye 9 niba nakubwiye 10 urakoze cyane nibyo nibyo icumi igiye kuzura ubu se nturi hafi gushaka umusore ugutereta ubwo ugiye kuzura imyaka 10 ugutereta umusore ugutereta ubu ndacyashaka abasore